Success demands six things. Niba ushaka kugera kure muri ubu buzima, urasabwa kumenya ibi bintu. Muri iyi video tugiye kukubwira ibintu bitandatu by'ingenzi ugomba gushira mu bikorwa, bikagufasha kugera ku ntsinzi mu bintu ibyo ari byo byose uri gukora uyu munsi, ndetse bikazagufasha no kugera ku ntsinzi mu bintu ibyo ari byo byose uzaba uri gukora mu gihe kizaza. Ibintu bitandatu by'ingenzi tugiye kukubwira nubasha kubishira mu bikorwa, nta kintu na kimwe kizakubuza kugera kure muri ubu buzima. Ikintu cya mbere kizagufasha kugera ku ntsinzi ni hard working, cyangwa se gukora cyane. Nugerageza kwegera abantu bose bageze ku ntsinzi, abantu bose babaye successful muri ubu buzima, ukababaza amwe mu mabanga bakoresheje kugira ngo bagere aho bari uyu munsi, bazakubwira ko ibanga rya mbere ryabafashije ari ugukora cyane cyangwa se hard working. Kugira ngo ibintu byumve neza, nimba njye nawe dukora ibintu bimwe ariko wowe ukabukora gake, ukabukora amasaha 5 ku munsi, njyewe nkaba nkora cyane, nkaba nkora amasaha 10 ku munsi, ibintu uzageraho mu mezi 2, njye nzabigeraho mu kwezi kumwe. Urumva rero hard working cyangwa se gukora cyane ko ari imwe muri tipu zizagufasha kugera ku ntsinzi. Ikintu cya kabiri kizagufasha kugera ku ntsinzi ni patience, cyangwa se kwihangana. Muri ubu buzima duhura n'ibintu byinshi biduca intege, duhura n'ibitugerageza. Ushobora kuba uri mu kazi, bosi wawe akakubwira nabi, akagushiraho pressure, ibyo bikaba byaguca intege n'akazi ukakareka. Ariko nuramuka uzi icyo ushaka kugeraho, ibyo byose uzabyihanganira. Nimba uri muri business, abakiriya bakakubwira nabi, bakaguca intege, abantu bakakubwira ko ntaho uzagera, ibyo byose uzagerageza kubyihanganira, bigufashe kugera ku ntsinzi. Rero ikintu cya gatatu kizagufasha kugera ku ntsinzi ni sacrifice. Sacrifice, iyo bavuze ijambo sacrifice bivuze kwigomwa. Nimba wari waramenyeye wenda kuryama ukabyuka saa tatu zo ku manywa, uzagerageza kwigomwa ibitotsi, ujye ubyuka kare, ujye ubyuka saa 11 zo mu gitondo, ujye mu kazi, kubera ko hari ibyo ushaka kugeraho. Nimba wari ufite inshuti zikugomesha, ugasanga buri weekend mwagiye kuryosha ku mazi, muri gutembera, muri mu bintu biri aho ngaho bidafite akamaro, ibyo byose uzagerageza kubyigomwa. Hari icyo ugomba kwigomwa muri ubu buzima kugira ngo ugire icyo ugeraho. Rero sacrifice ni tipu ya gatatu izagufasha kugera ku ntsinzi. Tipu ya kane, cyangwa se ikintu cya kane kizagufasha kugera ku ntsinzi muri ubu buzima ni ikintu twita consistency, cyangwa guhozaho. Guhozaho rero muzumva bakunda kubivuga neza ngo igitonyanga gitobora urutare atari imbaraga gikoresheje, ahubwo ari ukubera guhozaho. Uko ukora ikintu gito buri munsi, ugahozaho ukabikora buri gihe, birangira kibaye ikintu kinini. Niba uri umunyeshuri, buri munsi ukaba ukoresha isaha imwe uri gukora etide, ayo masaha nubikora buri munsi bizarangira byihuje, birangire bibaye ikintu kinini, birangiye bibaye ikintu gikomeye cyane. Buri gihe nujya gukora ikintu, ujye utekereza kuri iki kintu, uburyo igitonyanga gitobora urutare, nta mbaraga gikoresheje, ahubwo ari ukubera guhozaho buri segonda gikubitaho, bikarangira kigeze aho kigomba kugera. So rero consistency ni imwe muri tipu zizagufasha kugera ku ntsinzi muri ubu buzima. Tipu ya gatanu, cyangwa se ikintu cya gatanu kizagufasha kugera ku ntsinzi muri ubu buzima ni ikintu twita self confidence. Self confidence ni ukwigirira icyizere, ukiyizereramo, ukumva ko ibintu bishoboye. Mu gihe cyose utifitiye icyizere, mu gihe cyose ugifite ubwoba, mu gihe cyose ugitekereza ko ibintu utabishobora, icyo gihe nta kintu na kimwe uzageraho. Nimba utekereza ko ikintu utagishobora, nubwo waba wagishobora,
muri mindset biba byamaze gupfa, icyo kintu ntago wakigeraho. Ariko nimba ufite icyizere ko uzabigeraho, nimba ufite icyizere ko uzagura imodoka, nta kabuza uzabigeraho nugerageza gukoresha izi tipu zose turi kukubwira, ugakurikiza hard working, ugakurikiza patience, ugakurikiza sacrifice, ugakurikiza consistency. Ibyo byose na self confidence ukaba uyifite, bizagufasha kugera ku ntego zawe, bizagufasha kuba successful muri ubu buzima. Ikintu cya gatandatu ari nacyo abantu benshi bakonsiteraho, ikintu kizagufasha kugera ku ntsinzi muri ubu buzima, ni discipline. Discipline ni ikintu gikomeye cyane, aho ubushobozi bwose waba ufite, ibyo waba ukora byose, iyo nta discipline ufite, nta cyubahiro ugira mu bantu, nta muntu n'umwe wakubaha. Ni kenshi uzumva abantu bavuga ngo umuntu runaka arashoboye ariko ntagashobotse. Ugasanga umuntu ni umunyabwenge, afite ubushobozi bwo gukora ibintu runaka, afite ubushobozi bwo gukora ibitangaza, ariko kubera ko nta discipline afite, ugasanga bamufata nk'umuntu uri aho ngaho w'umuswa. Rero ubwenge bwose waba ufite, ubushobozi bwose waba ufite, ibyo wakora byose nta discipline ufite, byose nta kintu byaba bivuze. Rero ibintu bitandatu nugerageza kubishira mu bikorwa, ukamenya ko gukora cyane bizagufasha, ukamenya ko kwihanganira ibikugerageza, ibiguca intege bizagufasha, ukamenya ko kugira ibyo wigomwa kugira ngo ugire ibindi ugeraho, ukigomwa ibyishimo, ukigomwa kwenjoyinga, ariko ufite intego z'ibyo ushaka kugeraho. Nanone ukamenya ko guhozaho, gukora ikintu ugakora gake gake ariko ukagikora buri munsi, ari bimwe mu bintu bizagufasha kugera kure. Ukongera ukamenya ko kwiyizereramo cyangwa se self confidence, kumva wifitiye icyizere, ari ibintu bizagufasha. Warangiza ukubahiriza discipline, ukamenya ko ari imwe mu bintu bikomeye cyane bizagufasha kugera kure. Nta kabuza, nta kintu na kimwe kizatuma utaba umutsinzi muri ubu buzima. So rero kugira ngo ibintu byose bikomeze kugenda neza, tujye duhura muri motivation speech za buri munsi. Turabasaba gukora subscribe, reba munsi video, kora ako kabuto k'umukara kanditseho subscribe, ukande ufungura akazogera ka mbere kuri all notification. Nubisoza udukandire like, nako gakumwe k'ikiganza, uduhe igitekerezo cya hasi muri comment, utubwire uko ubyumva, uburyo wumva izi tipu, ugerageze no gusharinga ku bandi iyi video kugira ngo nabo ibashe kuba yabafasha ibintu